uzi kugira ngo uronge amafaranga uhahishiriza umwana uri kumurera ahabwa gukubite ngo nukutamuzaniye ago kunywera iyo umuntu agufashaga uvuga ngo aragufashe gutya ari umwana wawe waramwibyariye ndakindi kebagisigaye abo ni bamwe mu baturage bo mu kagari ka Nkomane umurenge wa Kanama wa karere ka Rubavu bavuga ko ngo baremejwe no gukubitwa n'abana babo bari kubasaba amafaranga yo kujya kunywera ndetse n'umunani ngo reka njice ngo nzigarane gasambuke no gukubita ni nyundo bigize ibihazi none umwana ukabuto mutuma gutasha umwana ukabuta mutuma kugira kuvoma ahubwo umwana kirirwa ari kwinywera inzoga cyangwa kirirwa muri filime wamuvugisha ukibuka yakurekereye da aho kuza kamaza aba yagusuzugura muri mbwa ngawe umwana aba yagusuzugura muri mbwa ngawe ubundi aragukubita ngo nameze ngawe nta mugabo wakubitwa n'umwana umwana azi gukubita uburi umusazi ubundi umwana ukubise umubyeyi abari umwana wananiranye ubundi umwana mwiza ndakubita umubyeyi kandi umubyeyi n'umwana baruzuzanye nicyo cya mbere umwana umushyira mu mashuri nta mwana wize ukubita umubyeyi ubundi umwana ndabwo yakurira mu nga atarageze mu mashuri na rimwe ngo avure kugukubita ariko wakigisha umuntu wakunanira kugukubita wowe kada higaga umuntu ubishaka uri kugukubita we aba yakuze ntibakomeze bavuga ko ngo bashingurwa no kubona abana babo babasaba ibyo badafite kugira ngo bakunde babakubite none wamuha ibyo udafite ibyo udafite noneho urugero umurima ngo ufite ariko ngubu ndi umupfakazi sibyo nta mugabo mfite anzize mu kibanza ni kimwe none cya kibanza yaba ngabye kamwe guca ngo ryanaka n'undi nawe ufite mukuru wawe nawe azajyanaka ufite n'undi nawe azajyanaka none yasaka kwikubira ngewe ngamwemerera wa mwana akazaberaho wewe mbega twenu kudufasha ng'ababyeyi abayobozi bakadufasha ng'ababyeyi rero leta ikadufasha mbega kuduhanira abo bana bitentivuganira na Mugishonore umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kanama yatubwiye ko ngo amaze iminsi akora inteko y'abaturage muri aka kagari ngo ariko ko nta muturage wigeze amugezaho ngo iki kibazo maze iminsi nkorera inteko mu kagari ka Nkomane kuko ari ibibazo byari biriyo ariko bitajyanye n'ikibazo cyo gukubita abana bakubita ababyeyi ni ikindi kibazo cyari kijyanye n'umutekano kandi ubu cyarakemutse ariko mu iyo minsi yose nakoreye mu kagari ka Nkomane nta kesi n'imwe nigeze mbona y'umwana wakubise umubyeyi ariko niba hari amakuru mwari mufite ubwo turaza gukurikirana kugira ngo nabyo tubashe kubihagarika tunabagire n'inama ikiriho uwo byagaragaraho yabihanirwa n'amategeko kuko nta mwana wemere gukubita umubyeyi we mu bindi bivugwa n'abaturage ngo nuko na mwana bagakwiye gutinyuka gukubita umubyeyi we ngo kabone niyo yaba afite imico mibi cyangwa ibyo batari kumvikanaho hagati yabo uzi kugira ngo uronge amafaranga uhahishiriza umwana uri kumurera ahabwa gukubite ngo nukutamuzaniye ago kunywera Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu akarindwi ko aricaraga gakubita kumutobe karimo pakima akava mbeshi mbeshi ninjiraje mucure no kwinyara akagenda mbeshi kuburyo nayo yakora akakubona imbere ni ikintu kiri kuzenguruka imbere kandi ari umuntu n'abaturage bo mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri mu kagari ka Nomo bavuga ko babangamiwe n'ikibazo cy'ibiyobyabwenge bimaze kurushaho gufata indi ntera muri aka gace nk'uko batwaganiriye bagiye kuba babigarukaho n'ikijyanye n'ibiyobyabwenge bigaragara mu gace kanyu ikintu kijyanye n'ibiyobyabwenge bw'umutobe sibyo mbo abantu bapimaga ari benshi cyane sibyo mbeshi ibyo yari imaje kujamo akantu kameze nk'akavuru sibyo noneho bimaje kujamo akantu kameze nk'akavururu buri mwe wese yisangagamo mu byo yakora sibyo akaba yabicuruza akaba yagira uruhu ibyo ngibyo byari imaze gutesha abagore agaciro pe
umugore kugeje aho yararaga hanze yanyweye imito. None rero ibyo bintu nibyo byari biri guteranya n'abantu bigatuma n'abantu bava no mu ngo, urumva, bigatuma rero na wa muntu yanywa bya bito bimaje kumushembura kureba bintu mu byapaki maya byinshi, bigatuma ashobora kuba yangiriza undi muntu bakava ahantu runaka bakoreshe nk'ikintu cyo guhigana bakaba bakubitana. Kandi bikaba na ngombwa yuko uwo munsi nimba kugiriye ishari biba ngombwa akagukubita biranga kubiraro cyane bite nibyo yabwagenge by'imitobe by'iki. Hari n'izindi nzoga ariko natavuga z'inkorano zo bazanye ngo nimba ari za taraki, izo nzoga zo bita taraki nazo ziri gusindisha abantu bakarwara. Ubwo n'izo nzoga nazo nazo ziri mu ruhare rw'abantu nyine rwo kuba bagica cyangwa bakazikorera ubuhe, ariko narwo nazo ziri mu ruhare rwo kuba bakica abantu no ku biraro. Inzoga nk'izo ngizo ntabwo tuzishaka, inzoga nk'izo ngizo nahangaha kandi ku kiraro hagakenerwa n'abantu bo kuja bakora kugeza asanga kugeza aho umuntu aja avuye ahantu runaka ari kwikebera, uburyo n'umuntu rwose mushobora guhura akagwa hasi akagwe akadandabirana. Mbese nazo nyine nubwo zirimo zishobora kuba zija mu bwoko bwa burarirwa, ariko nazo ziri mu bwoko bwo kuba zakica abantu bazita taraka, urumva. Ariko cyane cyane noneho ibintu by'imitobe, ibintu by'imitobe byarimaje kuzambya abantu cyane, kubera ko ubutobetobe buri umwe wese yisangagamo ku giceri cy'ijana. Igiceri cy'ijana rero yaba ajyanye nk'igihumbi yaba anyweye apfa nk'akarindwi. Akarindwi rero ubaje umuntu umwe kukamara ni ukuvamo yabaye ibyatsi. Ishyiramo n'ibyo bitabi nyine, nakubwiye ko hari n'abajya bacaho nka nimugoroba nk'abantu b'abasore bagacaho babinywa, bagacaho bari kubinywa ukabona baratambutse. Nabo rero abo ngabo nyine bamanuka bagera nk'ahangaha hiberetse nk'uko nguko, ugasanga baratangira nk'abantu bari kwigendera nk'uko nguko. Ni ubuhe bwoko bw'ibiyobyabwenge se banywa? Inaha cyane cyane ni ibitobe binga, ni ibitobe binga nibyo banywa, bashyiramo n'izo zacunga umuntu, bashyiramo n'ibyo bindi, nuko bashyiramo n'ibyo bitabi ntazi iyo bakura nuko. Ibyo bimugi byo barabinywa kuko bacaho babinywa, hari igihe mu mugoroba bacaho babinywa, buriya nuko abari umuhanda abayobozi batagendamo cyane, wicaye nk'ahantu ukicara nk'ahantu ukareba wiyambariye ukuntu, wenda utambaye imyenda igaragaza akazi ugomba kubabona, ugomba kubabona rwose, kubabona kuko bacaho. Bakomeza bagaruka kuri izi nzoga z'inkorano ziri muri aka gace ngo zizwi nk'imitobe, bakavuga ko bakagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo zishobore kuba zacika. Hakenerwa nk'abantu bo kugira ngo barinde umutekano, polisi nizo zabashobora bakaja abantu ku kiraro bahaza bakaza kureba. Ese none nk'umuntu ufata mugenzi we, dore nk'ubu nakubwiye ko hari umugabo hariya muri gatanu ni umudemo yaciyeho aho ngaho yigendera, barafashe barahuraguye, ndafata mpuruza abayobozi umwe ati ndaho, undi ati ndaho, ndamufata mujyana kwa muganga. Ariko kugeza ubu ngubu ku buryo bavuga ngo bazahiga umugozi ngo nzaruhamure nabo, nonese nk'abo ngabo si ibyo biyoga baba bari kunywa. Ni uko icyangombwa hano twabonaho abacunga umutekano. Ikibazo cy'ibiyobyabwenge ntabwo ari bwo bwa mbere cyumvikanye muri aka karere ka Nyagatare, gusa uko bwije n'uko bukeye aba baturage bakaba bakomeza kugenda bashyira amajwi yabo hejuru, bagaragaza ko ubuyobozi bwakagombye kuba bwagira icyo bukora kugira ngo bikumirwe, dore ko biza no ku isonga mu guteza umutekano muke muri aka karere. Ariko ibi bikaba bivugwa ntihagire icyo inzego zibikoraho. Remi Ngabonziza, BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri.
Tariki 27 Nzeri nibwo Mbarushimana Egide yegereye BTN TV avuga ko ngo yakoze impanuka ariko akaza kugira igisebe gikomeye akabura ubushobozi bwo kujya kukivuza. Aha yavugaga ko ngo yasabwaga ngo bande ariko akazishakisha mu gihugu cy'u Rwanda akazibura, bityo ngo bikaba bikomeje kumugiraho ingaruka zigiye zitandukanye. Ubwo yaganiraga na BTN TV ibi nibyo yagarukagaho. Hese yashikanagiyeyo ngezeyo bama muganga waho arambwira ngo hari amabande bakoresha bateraho umubiri umuntu, banyandikira ordinance ngo njye kuyashaka. Aya mabande narayabuze ngo ni bande ngo igure 60,000. Narayabuze uretse ko nta n'ubushobozi nari mfite bwo kuba nayagura, ariko narayashakishije hano hose mu Rwanda narayabuze. Kuri ubu ngubu arimo aragaruka ashimira umubyeyi witwa Batamuriza Everine ndetse n'abandi baturage bagerageje kumufasha mu buryo bugiye butandukanye. Uyu Batamuriza Everine yamutumirije izi bande mu Buholandi, bityo ngo zimusangishe iwe ahatuye Ibumbogo. Aha ni hahera ashimira uyu mubyeyi. Ashimira umubyeyi witwa Batamuriza Everine, niwe wanyoherereje izi bande ndimo gukoresha. Ibande yari yarabuze kabisa, byari byaranesheje umutwe, narashakishije narayibuze, kandi kwa muganga bariyo bari barantegetse ko ari ishobora kugira ngo indengere akaguru kanjye nibagace. Dore ngiyi kwa gatanu ubushize ejo bundi bayinshyizeho, mfite n'iyindi nanone yanyoherereje igiye bazanshyiraho kwa gatanu bagiye kuneraho umubiri. Kuko kwa muganga aho bari bambwiye yuko izo bande nizamuka zibuze bazanca akaguru. Rero ndashimira uwo mubyeyi ko yagerageje kubikundwanirira akazinyoherereza, ubu barimo kumvura. Ndi kuwa gatanu mfite indi randevu, bashobora kumbaga bakaneraho undi mubiri. Uwo mubiri ufatwa na bene iyi bande, iyo bayishyizeho niyo bakuzirika igafata uwo mubiri. Ndamushimira cyane kabisa byumva hari. Hari n'undi mugabo bita Nigena, nawe Nigena, nawe ndamushimira cyane abyumva hari, ndamushimira. Nawe hari uko yabigenje kugira ngo mbashe kubona ukuntu njya kwa muganga. Naje hano kuri televiziyo BTN nsaba ubufasha ko bankorera ubuvugizi, ko nari narabuze ubundi buryo bwo kuzibona naha mu Rwanda ntazari zihari. Bankorera ubuvugizi gutya ngiye kubumva numva nawe arampamagaye uwo mubyeyi bita Batamuriza, arambwiye ati nazibonye ngiye kuzikoherereza. Ngira Imana mbona ndazibonye. Shimira cyane abyumva hari, ndetse n'abandi banyarwanda wese wabashije kugira icyo yampa ndamushimira cyane. Gusa ikibazo cyo kiracyahari, aretse ko wenda kitari nka mbere, aka kaguru niko kagateye ikibazo cyane, kuko kansabaga kwipfukisha buri munsi amafaranga ya buri munsi nabasha kuyabona. Cenye neye bundi bwo aka kaguru kandi ko bigaragara iyo ureba ubona ariko wagira ngo ni kazima, ariko karacitse kacikiyemo hano. Ko bansabye itije ya miliyoni n'igice niyo nabuze, ariko mu bigaragara ndashimira uwo mubyeyi cyane kubwo aka kaguru, kuko kanzengerezaga nkabura ukuntu nanatambukana gake. Nubwo naka ngaka nabasha kugenda, ubu ngubu wenda imisonga yo yaragabanyutse, ubu ndumva nta kibazo, wenda mfite icyizere ko ngomba gukira pe. Kuri BTN ndabashimira cyane, ni ukuri kandi muri abantu beza. Imana ijye ibaha umugisha ku mirimo mukora, ubuvugizi mukorera Abanyarwanda. Nari narabuze uburyo ki bwose nabigenza, narakubise hirya hino mu nshuti mu bavandimwe byaranze, ariko BTN mu buryo bankoreye mu buvugizi mu bigaragara nabashije kubona izo bande kandi nari narazibuze. Ndabashimira cyane ubuyobozi bwa BTN, Imana ijye ibaha umugisha. Mane giba umugisha ntako mutagira kugira ngo mukorere Abanyarwanda ubuvugizi kabisa bababaye babashe kugira uko bigenda. Ndabashimira cyane. Hagize ugira icyabo na wenda mu bijyanye n'iyitije, iyitije by'akaguru kararegarega, ntago ngahagarike, ntago mbese njya mpagarara mu bishoboka. Ubundi mpagarara nkoresheje imbago nizo ziba zimfashe hano mu ntugu, ntago nashinga amaguru ngo abashinze. Iyo urebye ubona aka kaguru ariko kazi karwaye, ariko aka niko karwaye cyane kuko karacitse hano. Hagize rero ugomya kugira icyo abona yamfasha n'ubundi nkazareba ko nako bakambaga bagashyiramo iyo tije. No mu buryo busanzwe bw'imibereho mu rugo urabyumva nawe, ntagombasha kujya gushakisha ubuzima bw'amafaranga. Ikindi kandi ngo kuba nibana mu nzu wenyine, kubona ibyo kurya, kubona ibimutunga ndetse n'ibindi bikenerwa mu buzima bwa buri munsi, ngo nabyo biba ari ingora abahize. Ngendeje Hami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.
Aha mubona duhagaze mu kiraro cy'umuturage utuye mu murenge wa Gitoki ariko akaba ari n'umuyobozi w'uyu mudugudu duhagazemo wa Kavumo. Numwe mu baherutse kwibwa inka nawe yarabyutse ngo asange inka ye bayitwaye. Reka dusobanurire ubujura bw'inka buri kumvikana muri uyu mudugudu. Ndagira ngo tuguhe ikaze mu makuru ya BTN TV unatangira utwibwira. Murakoze cyane. Nitwa Shimimana Eric nkaba ari njyewe umuyobozi w'umudugudu wa Kavumo uyobora uyu mudugudu. Muri make ubujura buhari burakabije. Abajura baraza nyinjoro bakagucunga inka bakayivana mu kiraro. Ngiye kuyanjye kuyivana mu kiraro nabyutse masaha 7 z'ijoro njya hanze kureba ikinka igize gute kiri mu kiraro. Inka sangi iracyarimo. Ikimara kugera mu buriri mu gitondo cya kare kare umuturage aje kugira ngo numve ikibazo cye. Ikimara kureba mu kiraro mbere kugira ngo mbanze numve ikibazo cye. Ngiye kureba sanga bayijyanye mu gitondo. Muri make rero ubujura hano mu mudugudu ndetse nari nubwo ari na hano na kagari kose. Ubujura burakabije cyane. Kugeza ubu ngubu inka yanjye nari nayiguze 300 murabona ndi mu kiraro nta kintu kirimo. Ubu bukene bumeze nabi kandi iyo umuntu afite inka n'agafumbire no yakavanaga. Ubu mpagaze mu kiraro nta kintu kirimo ubukene ni bwose. Nabyo usanga bayitwaye. Suyu gusa dore ko n'undi mubyeyi witwa Bayihoreye nawe utuye muri uyu mudugudu avuga ko nawe inka yari yarahawe n'ubuyobozi ngo imufashe kwiteza imbere nawe abajura baraje barayiba. Nge narabyutse nza kureba inka mu kiraro kuko ntago naryama ngo buke ntageze hanze kureba itungo hanze. Mpageze nsanga inka yavuyemo. Mvuze induru abantu barampurura. Turashakisha inka hose turashaka yewe na Nyagatare twagezeyo. Naho tutageze pe twatanze n'amakuru abayobozi barabimenye. Inka turayibura. Nabo ntacyo bari bukore. Uzi ko ntawari uzi aho yagiye. Abaturage bagifite amatungo mu rugo biyemerera ko kuri ubu basigaye barara hanze kugira ngo barebe ko bahangana n'aba bajura. Ubujura bw'inka bumeze nabi. Rwose ni ukurara hanze n'ubu iri joro saa sita z'ijoro nabwo induru yarayivuze. Mwatwe wenda tugikomakoma kumwe kubera ko batari bakazi ibyo twebwe ariko ni ukuvuga ngo twebwe ubu turara hanze dusigaye turara hanze ntabwo tukiryama. Ni nko kurara hanze none se urabyuka ubwo mujya kureba nta gusinzira wapi birakaza urajya kumva hirya ukumva induru wajya kumva ukumva barayijyanye barayijyanye. Ubujura bw'inka bumeze nabi ntago tukiryama. Urabona muri uyu mudugudu ahari wahabonye tumajije kubura inka ebyiri abaturage bakavuza induru tugashakisha tukirukanka ijoro ryose dufatanyije n'irondo n'abaturage ariko tukabura irengero ry'izo nka. Ubu rero umuntu usigaranye inka nta kuryama. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba SP Hamuduni Twizeyimana atangaza ko ikibazo kigendanye n'ubujura bw'inka ari ikibazo inzego zahagurukiye cyane ko ngo hari n'abafashwe kuri ubu bari gukurikiranwa ariko nanone agashishikariza abaturage gutangira amakuru ku gihe. Naho ubundi ibyo kwiba amatungo mu mezi mu gihe cyashize byarabaye ariko ku bufatanye na polisi n'abaturage n'izindi nzego abenshi baranafashwe bashyikirijwe ubugenzacyaha ku buryo byari byaragabanutse. Icyo twasaba rero ni uko batanga amakuru ku gihe nimba hari abo bakeka cyangwa se babona bari muri uwo mugambi bagafatwa batari biba yego cyangwa se niba ntibacike tukabasha kubafata bagashyikirizwa ubutabera. Aba baturage kandi usanga batunga agatoki abakomisiyoneri b'inka abazwi nk'abashorezi dore ko ngo iyo baje kugura inka yawe ntimwumvikane hashobora gushira iminsi mike ikaba yabura akaba ari ikibazo basaba inzego ko zahagurukira kigashakirwa igisubizo. Nitwa Umuyange Jean Baptiste, iyi ni BTN TV mu karere ka Gatsibo.